Jewe nitwa Agnes Nizeyimana. Amen. Navukiye hano mu mudugudu wa Gisovu, ntuye mu kagari ka Gisovu, umurenge wa Cyanika, akarere ka Burera. Ubwo rero yewe nagiye kumenya ubwenge nsanga mfite ubumuga bwo kutabona, nsanga mfite ubumuga bwo kutabona. Nkagira nka ubwo nkagenda nzi ngo uko meze n'abandi bose niko bameze. Ibyo niko nagiraga uko mumeze niko n'abandi bameze, ariko noneho njya kumenya ko ari byo ufite ico kibazo njyenyine, bitewe n'abantu nabaga nicaranye nabo bari kunseka, abandi bakavuga ibyo bashaka, abandi mbese bakakora ibyo bumva. Ubwo ndavuga nti negera ababyeyi banje, byagenze ute? Bambwira ko weho twarakubyaye uri muzima, ureba ufite amaso mazima, ariko ugiye kugera nyuma uhura n'ikibazo cy'iseru, umaze kurwara iseru urahuma. Yavuga ati ufite ikibazo cy'uko uzarya ariko nzakugaburira, ufite ikibazo cyo kubona isabune n'amavuta, ariko uzi ko nakubwiye ko umuntu yavuze ngo witeye pudere nyinshi ari uko maze icyumweru kwisiga amavuta. Ngo ego nyine n'ubu ndamwibukaga uwo mugore twararirimbanaga ngo ko witeye pudere nyinshi. Nuko ubwo ndamubwira nti nta kibazo, ndayisigaga. Ndagenda ndarira nti Mana koko uri kumva ibyo bambwiye? Ubwo Imana irebaga amarira y'umuntu, nuko impa amavuta, impa amavuta, iransiga, iranyambika, irangaburira. Embe cyangwa ngo undemane umurizo, wandemye mu ishusho yawe Mana, reka ngukinyire akadiho Mana, ntega amatwi ngushime. Haleluya, haleluya, Amen. Amena. Anye usa n'Imana. Amena. Umuntu muri kumwe, umuntu muzahura, uzamubwire ngo usa n'Imana. Gusa n'Imana ntabwo bivuze ngo uri inzobe, uri igikara, uri ubururu, uko uri kose uramaze. Usa n'iki? Usa n'Imana. Nushaka uba uri inzobe, uri umuzungu, ufite umusatsi ugera ku birenge, ufite umutwe ungana gute, ibyo birakureba, usa n'Imana. Kandi nanjye nsa n'Imana. Amena. Imana ishimwe cyane, kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro. Duherukana hano kuri Aline Official TV uwacu ahari, yatangira bibwira amazina. Harya wari watubwiye ngo izina ryawe ni Agnes Nizeyimana. Agnes Nizeyimana. Imana ishimwe cyane, aracyari umukobwa uza kugira iyerekwa nyine aritambutse, ntacyo bitwaye. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ikomeze kubashyigikira cyane, kandi ndabakunda cyane. Ntabakunda, ntabwo duturanye, ahubwo batuye kure yacu. Ntamukunda kandi namwe ntabakunda. Ntabwo uyu Agnes mwansabye muri benshi namubagarurira imbere yanyu, ariko nshimiye Imana ko yanyemereye akaba yicaye kuri Aline Official TV. Ibyo ni ishimwe rikomeye, kandi namwe ndabashimira mwe mukunda kunkurikira muri benshi. Imana ibamere umugisha cyane. Hanyuma abantu benshi bakomeje kukwishimira, ndetse hari n'abantu bagize icyifuzo cyo kuzaza kugusura ukabahereza ku buhamya. Buriya buri umwe wese afite ejo hahise. Muntu nkurikiye, niba utari kwibuka ejo hawe, menya ngo wica amategeko. Kubera iki? Ubuhamya cyangwa se ibyo ibibazo wahuriranye nabyo inyuma yawe nibyo bikwereka imbere yawe ngo hari iki. Buriya hari igihe umuntu avuka arira, agakura arira, agasaza, agashakira no mu rugo arira, ariko ndagira ngo nkubwire ngo niwibagirwa ayo marira ntabwo uzamenya guhumuriza abandi, nta nubwo uzamenya kubabwira ngo hari Imana. Ahubwo ubuhamya bwawe muri aka kanya nibwo butuma abantu benshi basubizwamo iki mw'imbaraga. Hanyuma abantu, hari umuntu ari kure cyane, we uyu muntu ari kure cyane, yarambwiye ngo nzamugarure ngo tubwire ku buhamya ho gatoya. Ntabwo nzi niba ufite ubuhamya. Urabufite? Gapara gafite ubuhamya ariko. Ah, okay. Nta kibazo, mu minota mike cyangwa se uko Imana iragushoboza. Karibu no kutubwira ubuhamya bwawe. Si ngombwa ngo uhere ngo ukiri umwana, ariko uko Imana irakuyobora ni karibu. Je, amena. Amen. Haleluya. Amen. Uraza kuvuga cyane kuko mikoro yacu Imana ntabwo irampa bya biro 3, ariko uraza kwihangana uvuge cyane. Ni karibu. Jewe nitwa Agnes Nizeyimana. Amen. Navukiye hano mu mudugudu wa Gisovu, ntuye mu kagari ka Gisovu, umurenge wa Cyanika, akarere ka Burera. Ubwo rero yewe nagiye kumenya ubwenge nsanga mfite ubumuga bwo kutabona, nsanga mfite ubumuga bwo kutabona. Nkagira nka ubwo nkagenda nzi ngo uko meze n'abandi bose niko bameze. Ibyo niko nagiraga uko mumeze niko n'abandi bameze, ariko noneho nja kumenya ko ari njyewe ufite icyo kibazo njyenyine, bitewe n'abantu nabaga nicaranye nabo bari kuseka, abandi bakavuga ibyo bashaka, abandi mbese bakakora ibyo bumva. Ubwo ndavuga nti negera wabwiye byagenze ute, bambwira ko weho twarakubyaye uri muzima, ureba ufite amaso mazima, ariko ugiye kugera nyuma uhura n'ikibazo cy'iseru, umaze kurwara iseru urahuma, umaze yibigira mu maso. Abo wari urwaranye nabo bene mama baba barayikize. Njyewe kugira ngo inyice, uwo yaheragamo ngo yarapfaga, ariko njyewe yamezemo sinapfa, n'ubu ngubu ndahari ndi muzima. Amen. Kubera Imana hari umugambi yari mfite. Ni ukuri. Imana arapfuye kuko icyo gihe wese ubwo yaheragamo ntabwo yakiraga, ubwo yahitaga apfa, ariko njyewe yagiye mu maso mbaho n'ubundi ndi muzima. Amen. Guhimbaza Imana. Ni ukuri. Biheretse kubwogura gutyo nubwo buzima nta kintu mbese nshoboye. Nkabona bene mama bakuja gukora amafaranga, bakagura amavuta, bakagurira isabune, bakagura umwenda bashaka, ariko njyewe nkahora mu kenda kamwe iwacu banguriye, ariko ntabwo bigatuma mporana ibibazo, nkagira ibibazo byinshi, nkagira agahinda, nkagira amarira menshi cyane. Wumva Imana ikamba hafi. Muri Imana nkora igitangaza gikomeye, ibana nanje, bana n'ababyeyi banje, mbega ni ugucagagura muri makeya, kuko igihe cyo kuburambura ntabwo gihari. Yego, nta kibazo. Nuko ubwo babaho, mbega nkabona ndi kurira, mbafite nkarira, bandi nabo nkarira, natekereza ikintu simbe nashobora kucikorera ntakibasabye. Ubwo rero bikantera agahinda, hakabaho ibyo bankimye ntibabimpe. Ubwo rero nkavuga nti nanjye mba iwe mfite meze nk'abandi, mba naje kubwishakira. Ubwo mbaho gutyo, noneho maze kubaho agahinda kagera aho karanyica. Buriya nariyahuye, natekereje kwiyahura kubera ibibazo nari mfite. Naragiye mvuguta umuhoko, ndawugotomera, ndawunywa, genda guca amara yo mu nda, burandewe ndawurwara, buranzamaguza. Ariko kuko ngo wabaga yawunyweye ntiyakiraga batawuranduye, je nakize batawuranduye kubera Imana. Ni ukuri. Ubwo mbaho gutyo, ngerageza kunywa n'umuti, ndawuvuguta ndawunywa, ariko abandi bamazaga babahabwa n'ibiki byose, ariko nje nawukize mu izina rya Yesu, ntacyo mba, ndawukira ntacyo nkoye. Ni ukuri. Ntabwo nari nakakijijwe. Ubwo ababyeyi banjye bageze aho barapfa, nsigarana na basaza banjye na baramukazi banjye. Nta kibazo nabashinja, ntako batagize, kuko kubera ibyari bindimo by'uko naremwe ntaremwe nk'abandi, bigakomeza bikantera ibibazo. Ngo bigeze aho namanitse na murunga uye kuwuseseramo, Imana ntiyabyemera. Ugiye kwiyahura? Ngiye kwiyahura, Imana ntiyabyemera, kuko ari ifiteho umugambi. Yarize ko iki gihe nzaba ndi kuyivuga, nzaba ndi kuyisenga. Ubwo rero byabaye ngombwa, nanywaga itabi, nkanywa itabi n'umwana mutoya rwose, iki giteteyi, nkamara kuwotsa, mparangije ngahindura naho inyuma nkahotsa. Ubwo nkaza ndagenda nambaye amadirisha, kandi ntabwo rimwe nabaga mfite. Ubwo nuko. Dukijijwe nibwo ngurikiye umuntu araza arampenda ati uzambere umushyitsi. Nabaga ngiye gusesa muri kwa Murunga, nkamwumva umuntu ati muraho. Ngo simbe nkigiye, naba ngiye kuvuga ngo mugiye uko bagiye, umva baraje, iyo bagiye baraje, simbe nkiwugiye. Birangira ari uko nagiye mu rusengero. Amen. Nuko nza gukizwa. Gukizwa kwanjye rero, imbere igisubizo, nanywaga itabi, ngatekera n'ibishogoshogo, nanywaga n'ibishagi by'ibigori n'iki byose, nkabitekera n'imiharavumba. Musaza wanjye ati ngiye kugurira, nkaza gusaba iyo mama, inshuti mama yabanaga nazo. Umusaza wanjye ati ngiye kukugurira itabi, ku buryo utazongera kudukoza isoni ngo uri kuza gusaba itabi, wumva uraturembeje. Kandi ntabwo yari nawe, aragenda akaringurira, ryashira mu minsi 3 bikaba rya, kubera ko nararaga nicaye, sinasinziraga, nararaga nicaye ndi kunywa itabi, ndi kurira, ugaca amaso mbese, amaso ari kurya kubera kurira. Noneho bwakwira mu kumanywa akaba ariho nsinzira, karyama ku manywa agasinzira. Ariko muri ubwo buzima bwose Imana yatinze bwinshi shahu, uzi ko nakwitaniyemo n'ibibazo n'abantu bashakaga kuza kumfatira mu rugo. Bagufata ku ngufu? Ariko ngakinga nkakingiranya, nkaryama ubwo nkisinzirira, nagera nijoro nkarara nkanuye amaso ndi kurira, ntekereza se ubu ngubu Mana ubuzima iherezo ryanje rizaba irihe? Ariko Imana yari izi iherezo ryanjye, ibyo byose irabindinda. Imaze kubindinda, noneho ubwo mba ndakijijwe no gukizwa. Maze gukizwa baravuze ngo bakizijwe, dore umva ndagenda nkubitana n'ubukene. Nazaga kuvumba wenda bakampa n'ibivuzo, tukarya n'ibivuzo n'inzoga, nkaza kuvumba. Ibyo inzoga ndazireka, ndaziretse, na rya tabi ndarireka, ndagenda ndakena. Amazima ni inzanira ikibazo cyo kubura umwenda, buri umwenda sha, kabura umwenda. Nzidaza mu rusengero nambaye iki? Kaza mu rusengero uko nagiye kwa baturanyi ngo muntize igitenge, bamwe bakakinyima, abandi bakakimpa, abandi bakampa ibyo biriwe barahingana, nibyo bajanaga mu murima, nkemera nkabyambara, ariko nkaja mu nzu y'Imana. Imana nayo kibanda mu banyamashengesho, nza gusenga Imana iti nzakwambika, nzanakugaburira, ntuzicwa n'inzara, ntuzasonza, ntuzagira gute, ntacyo uzaburana. Rero ubwo nabayeho, abo twari turi kumwe twabanaga mu rugo bakandiza agatenge, nkaja mu nzu y'Imana, bakantiza agatambaro, ntwazaga mu rusengero, abadeperi baritegaga bakantiza. Ariko igihe caba cageze akaba niyo mbuze n'ico kwambara, akamesa agateteye nari mfite nijoro nkagakunkumura kugira ngo mu gitondo nje mu nzu y'Imana. Ubwo rero Imana ikambwira iti nzakwambika, kuko Imana yarabikoze ikandina nabwo uburyo nagiye gusenga njanye n'uwo mugore, yaba atagiyeho sinjeyo, yaba yasibye nkasiba, ko ndagenda ndapfukama bamperekera. Yatwigishije gusenga, atwigisha abanyagice gusenga, tugafata ibihe tugasenga. Ndagenda ndavuga nti wa Mana we, rero kugira ngo nje ndagusenga nuko wazampagurutsa hano nkagenda ukanyereka inzira yazanjana mu nzu yawe. Imana yarabikoze, ndagenda babona ngeze mu rusengero. Bazaga kuza bagasanga narugezemo, bakibaza uko nageze mu rusengero bikabayobera. Bwaca n'ubundi nta muntu wantagaga mu rusengero, uretse ubu ngubu intege nke hari ziri kumfata, nta muntu wantagaga mu nzu y'Imana. Bose basangaga nicayemo, abandi bakabona abantu ndatashe ndagiye, bakavuga bati iyi ni Imana, bagahimbaza Imana. Igihe cyarageze Imana iranyambika koko, ndabatizwa, nja ku gice ndabatizwa. Noneho nijye wari ukijijwe jenyine mu rugo rwacu. Ndavuga nti Yesu wenda ubu ndakora iki, ndabigenza hano? Uzi ko umuntu iyo yakijijwe ntabwo bamwe ntabwo babaga bari kubyumva kimwe, bamwe babaga bari kunywa inzoga, abandi baki nta kibazo mbese. Ubwo wenyine mbega ni intambara, ni urugamba. Ariko Imana ikambwira iti nzabaha agakiza nabo bazakizwa. Koko basengere wowe, kaza gusenga nijoro Mana bizaba koko. Nkabona amayereko gakaza we gakanyishukiranyaho, nta kintu cambagaho ntakizi. Nta n'ikintu. Niba waraburanzanira igitenge nk'ubwo nambaye ubusa, ikanyereka ko mu by'ukuri uranzanira ibyo kwambara byazaga narangije kubona ko biraza. Ni ukuri. Niba n'amafaranga urampa bwageragaho narangije kubona, narangije kumenya nturayampa. Niba ari ibiryo bize mu rugo, nabaga narangije kubimenya. Imana ibana nanjye gutyo, ndakizwa, ndaruhuka, upfa ndaruhuka. Umunsi nagiye kwanaho naraye nsinziriye, Imana iratangirira nyiyereka, umva nayerekwaga akabona bya bibazo nari mfite byose biratumuka kubera Imana. Amen. Rero Imana ibana nanjye, iranyambika ko umva sha, iranyambika, ntabwo nambaye ubusa kandi ntabwo nishwe n'inzara. Yavuga iti: "Ufite ikibazo cy'uko uzarya, ariko nzakugaburira. Ufite ikibazo cyo kubona isabune n'amavuta, ariko uzi ko nakubwiye ko umuntu yavuze ngo witeye poudre nyinshi, ariko maze icyumweru nisiga amavuta." Ngo ego nye, n'ubu ndamwibukaga uwo mugore twararirimbanaga ngo ko witeye poudre nyinshi. Nuko ubwo ndamubwira nti: "Nta kibazo, sindayisigaga." Ndagenda ndarira nti: "Imana, koko uri kumva ibyo bambwiye?" Ni ukuri. Nuko Imana irebaga amarira y'umuntu, nuko impa amavuta, iransiga, iranyambika, irangaburira, ntacyo nayishinje. Kandi ni ukuri irandindanye n'umuryango wacu aho mba, nawe yarandindanye nabo. Imana ibana nanjye kugeza iyi saha, ntacyo nayishinja, nta n'icyo mva ntako itagize. Amen. Iranyambika, irangaburira, ibana nanjye nubwo nabaye imfubyi. Irambwira iti: "Ntabwo muri imfubyi, ni Jesco ubu, ntabwo ndi imfubyi, mfite data na mama." Amen. Imana yo mwite iravuze iti: "Ntabwo muri imfubyi, ahubwo ni Jesco." Ntugire ngo ababyeyi bawe barapfuye, nabo nta n'icyo bari kukumarira. Kandi koko ibyo batamariye, Imana iri kubimarira data. Amen. Ntacyo na none si umwenda ntambitswe n'ababyeyi, Imana iri kuwunyambika. Amen. Ibyo ntariye irabara nyine, iri kungaburira, ikangaburana, ikandindana n'umuryango wacu. Ubu umwaka urashize, ubundi buraje buratambutse, ngese ndiho ndi muzima, ubu ndi guhimbaza Imana. Mbese muri make ubuhamya mfite nubwo nabuciye kabiri, ibirenze ibyo Imana iduhaze umugisha. Amen. Kandi uguzaca mu bikomeye, Imana izakurinda, uyimenyesha ibikubabaje, Imana irakurinda. Imana we, Imana irakurinda iminsi mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro, Imana irakurinda. Reka gutinya ibiza kuba Baho, Imana izakurinda. Reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda, Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro, Imana irakurinda. Turashimira Imana ko ijya iturinda turi n'abanyabyaha, ariko ikaturinda. Uvuze ubuhamya bwawe mpita nibuka umunsi njya kubatizwa 2017. Ngiye kubatizwa muri ADEPR, ngiye kwinjira mu mazi. Ndabyibuka nabatijwe nta muntu n'umwe wari ukijijwe mu rugo uretse ngewe wari ugiye kwakira agakiza. Nta n'umwe wamperekeje, nagiye nje nyine kubera ko batari bazi niyo ngiye. Ariko turashimira Imana. Imana ntireba nk'uko abantu bareba, Imana yitegereza umutima. Imana ntireba nk'uko abantu bareba, Imana yitegereza umutima. Turashimira Imana ko ijya yitegereza umutima w'umuntu, yamara kwitegereza umutima w'umuntu ikamenya ibimukwiriye n'ibizamubaho. Turashimira Imana. Ababyeyi baratubyara bakadushyira ku isi, ariko ntabwo bamenya ngo tuzaba iki. Icyo ni ishimwe rikomeye njya nshimira Imana, nshimira Imana cyane. Nagiye kubatizwa nta muntu nari narabibabwiye, ndetse baranambwira ngo bazamfasha, ariko ku munsi wo kubatizwa. Ndabyibuka twambaraga inifomo y'ubururu twigaga y'abanyeshuri. Navuye mu mazi nambara inifomo. Ariko turashimira Imana kitanze ko mbatizwa ngo nuko nta myenda myiza nagize gute najyanye, ahubwo y'ubwayo yari izi impamvu. Kandi Imana izi ko uzambara, Imana izi ko uzarya, Imana izi ko uzambara inkweto. Noneho ngasaba Imana. Nigeze kujya ahantu mu bukwe, noneho umuntu ankandagiza inkweto za kadashi. Amaze kunkandagiza, kandi ankandagira ari kundeba, ndarira, ndagenda mbwira Imana n'uwite uzame kwambara inkweto za kadashi. Mbwira Imana ni ikibazo ni uko nzagera igihe cyo kwambara kadashi zararangiye, ntazi ikiba mu Rwanda. Ariko mbwira Imana ntuzaba uzitindishije uru ruganda uzarutindisha. Ariko nshimiye Imana ko nanjye njya nkambara kakambera. Muririmbyi aravuze ngo ntawe bitabera nawe byakubera. Ugiye kudusengera Imana. Hari abantu benshi bafite ubuhamya. Hanyuma ugiye kudusengera Imana, Imana iduha imbaraga zo kumenya kurinda ubuhamya. Imana iduha ubwenge turinde ubuhamya bwacu. Sawa, dusengere, ni karibu. Teka Mana yacu, Mana igira neza, Mana ifite imbaraga, Mana ifite ubutware, Mana ifite ubushobozi, n'ubundi nongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe Mana, kandi ngarutse imbere y'amaso yawe Mana, gushima imirimo n'ibitangaza wakoze Mana. Hari ubuhamya wagiye uha abantu bawe, bafite ubuhamya muri iyi minsi, ariko Mana imbaraga zo kuburinda zirabuze. Ndakwinginze kugira ngo abafite ubuhamya muri iyi minsi Mana ubahereze ubwenge, ubahe imbaraga zo kurinda ubuhamya bwabo. Hari abantu benshi bafite ubuhamya ariko barabwanduje, abandi barabwica, abandi babutesha agaciro wa Mana. Ariko ndakwinginze kugira ngo abo bantu basange ubagenderere Kristo, bahe imbaraga zo kurinda ubuhamya bwabo, bahe imbaraga zo kurinda Mwami Mana yacu, ibarindire ubuhamya. Abakobwa barindire ubuhamya muri iyi minsi, abasore barindire ubuhamya, abagabo muri iyi minsi barindire ubuhamya wa Mana we, mu izina ryawe rikomeye cyane Yesu. Ni ukuri Nyagasani, ababyeyi bo muri iyi minsi barindire ubuhamya, abana bato barindire ubuhamya mu izina ryawe rifite imbaraga n'ubushobozi. Mana Data wa twese, dore Mana ari igihe cyo kuri Imana. Satani we ntabwo yishimiye ko umuntu yagira ubuhamya bwiza, yishimiye kubumenamo amazi. Ariko nanjye ndakwinginze ngo usuke amavuta yawe ku buhamya bw'abantu bawe, usuke imbaraga ku bantu ba Kristo, usuke umwuka wera mu bantu bawe Mana, babashe kurinda ubuhamya kugira ngo igihe gikwiriye Mana baze bahimbaza izina ryawe, kandi bazavuge imirimo n'ibitangaza wabakoreye. Urakoze Yesu, ndagushimye ko wumvise gusenga kwacu, kandi ukaba ugiye kugenderera abantu bawe, kandi ukaba ubakomeje rwose. Izina ryawe rikomeye cyane, urakoze, wishimiye kubikoze kandi kubyumvise mu izina ryawe rya Yesu, amen.